Agwandanyira ni hoteli. Hoteli nta wakucaye. Cyari kandi materi wa ruri mushoka yica. Oya ntabwo wabishaka. Burya bisigaye nta materi. Ntabwo bisa wakicaye gute. Niyo wachaka. Okay, nesu ubwira turere ntabwo bivuza. Ntabwo nyine yagana. Ako nuso nibyo ntabwo ari byiza. Amakuru. Nagiri mesi kuwezi. Nzambira vuga ko ndi kwihuta yaramfatiye n'undi kugenda. Ikintu ugomba kugeza nawe utwara n'umutima w'umuntu. Biki? Ntabwo umutima ndawutwara se? Utwara gusa. Ni ukuri nakubeshye nta n'umwikigira warawitwariye none. Nese ko barukiri? Yewe rero bita nuko reka mubwize ukuri ndagukunda cyane. Urakoze aho reka mbengere. Ugeze mbeta uretse ariko. Kuko mbana ndagiye ndi kwihuta. Ase wansubije basi bita. Bita. Oya no. Oya ndatash. Bita. Bye. Bita wamubari. Oya Bruno. Bita ngo. Oya no byakunda. No. Oya Bruno nyumva ntabwo byakunda. Iki se? Oya iki ushaka iki? Wamubari. Kumvuga myiza ahubwo. Wakoze icyo gusenga. Oya Bruno. Ndagukunda. Basi. kirabikibona gute we ana yaje Bruno ataraza ntabwo kiryoha shobana nje ndi kumva rwose ntabirenze ntagiye kibishe se gite nuko Bruno ataraza ahubwo nukore kubyishyiraho oya angara papa bana Injira. Ufashe iki? Usaba ikigo? Wakerewe se? Nyamukiri byuma. Amazina. Mutoni Beta. Get man, umeze ute? Turabona. Azanye umubyeyi? Uje kwiga iyihe? Uje kwiga tourism? Senior 4. Saba ugendeye nta kibazo. Animateri mpako nigenje. Umwana uje kwiga hano nawe ni mwiza. Kuko ni mwiza cyane kabisa. Oya nta kibazo. Oya nta kibazo. Nta kibazo ariko neza. Sana nta. Bite se? Ni byiza. Witwa nde? Nitwa Betty. Uri mushyashya? Sana nta kibazo tuzavugana. ese ko muri iki kigo nta bandi banyeshuri bari ko dore umwana mushyashya wallahi simfashe rero sister waje takubwira bayita Betty Delicate. Icyo twibere Mazana tukakuguha sabaga. Ufite note? Washatse rero n'undi yafitiye note. Ahubwo twicara ahubwo tugiye kwicarira inyuma ni hoteli cyane kwandika batashanyira biranga ese ko muna twaziye amakaye make twagiye ko turiga yasundi turi mu nzara abavuga n'iki
Mwese byafashe cyane n'ibindi tuzazanye nawe turazabona shari bwana mushasha mfite ikikora ntayo bizagenda ikimenyetso si ibintu byose mwiza nzabishobora bakakubwira mutinde ihangane n'inzara bikimenyera gake gake nta kibazo ubwo nabo bizakira tuzabona wowe nyine ko ntibamutishe mani ariko nanjye narasetse yari ikirwa mani umva uretse ko hari umuntu nshaka kakadada bikabeka gashyashya mukuru kari mu kazi ndakazi okay ngabwire karinde wowe genda ukambwira uko nashaka aha ndabikora cyane soka bite amakuru meze bite se ko mwitoze cyane ese nakuramenye nose shento gutavuga nashoboye yesu we nawe shari nzara muri iki kigo wa mukobwa ariko joana agereye ite koko kaka kwitona aha ubu nari mbazaniye amakuru ashyushye none namwe munyumvire muyakiraniye mwitonze cyane Aratubeshya. yego karashyushye arashyushye Batubwira. simfashe nyaguhera renda beta nawe se kuko niwe bantu ni wa nawe uzi hari umutipe wagushakaga indesi nyine ambwiye ko ari umutipe gusa ariko bari benshi nyine barakuntumye kakadada bita beta gashyashya kandi ni wowe rero ntabwo akubwiye izina rye wapi ntabyo yambwiye gusa yantumye ngo nze nkurebe shanjye sijya nitabana nazo yambwiye ko nahari yesu we ariko beta asa n'umuntu ukubeshya ni ukuri kw'imana ntabwo nababeshya joana nsanzwe abeshya ntabwo nababeshya pe najya ngo tubyemere ni mubyemera ahubwo mugire inama niba bitaba mu igisubizo genda umubwiye ko nahari beta ariko wagire kavuna ujya ntabwo nitoma igihe cyose ubera umwana mu mutwe wumva oya basi mbabye mubwiye ko nahari oya gerageza basi oya ntabwo joana wabimwumvise niba yabyanze jya umubwiye ati nawe uhari ariko bigenda genda ariko bigenda niyo ndetse niba conclusion imufashe yabyanze genda umubwire ko ndahari okay reka ngeze information mu mwanya izo nziza mani uriya musista ko yatinze wanjye ko break igiye kurangira yesu we imiti yapfuye walahi nta muri mu ishuri nyine ntabwo yaje kwiga pe watwitse urabeshya ese kirayi ikigo urabona kimeze gite kirabishye mana yanjye noneho hatarimo buri ntakivamo ese mba wakajije umurego uretse sasa gusara gusa utagukunze rero byagenda bite umva nanatanga ubuzima bwanjye kuko maraye numva bigeze ku rundi rwego walahi ntabigeze bishoboka se Bruno utwiciye igihe Musimano kubona nababeshya yose ubu break yarindi irangira mpagaze hano ugende ko wabisabye none nimba utababeshya ko nawe uhari mbwira saba nimba dali naza kuzimubwira ko namushaka nari umutubwire saba mba ndamubwira umutubwire we gusa akihagera umubwire ko namushaka cya brena yatwitse walahi uriya nanone ndakuzi ahubwo reka nkubwire genda namubonye haguruka ari kundeba genda mbese ubizite niwe raje kureba ndabizi ni njyewe genda aba nawe yicaye Bwana yanjye. Eke irasa n'amasima bimeze bite n'iki se ntacyo se kubera iki hasi kimbwira ntabwo yaje mantarezite yahise agenda ese sinari nakubwiye ugomba bisekera bidasetsa
ahubwo ndabona utangaje ahubwo we Fireman twigenderaho sibyo se ariko Kate mwayo kumva kandi ameze neza ndahiye ko Cento ntabwo yapostinga wari ubukiye mu ariko kubera iki wa mwana waje mu kigo uje vuba hajya bamwita bamwita beta biga muri sinyafo twarize nta mwana ni mwiza naramukunze ngiye gushakisha uburyo namufatisha hajya ngo nta animateri ngo animateri se ntibakunda ariko byihorere ngiye kureka ukuntu nazamufatisha barabadada bakunda agenda ugarasa abakari ba beta Como futuro sabe me sente? Agora quando coisa da caixa? Ako gashuye yabaye. Muzanga. Anda nesse. None se kuma mufite urusaku kubera iki? Nta kibazo mukamugemurira sibyo se ubwo ni ukuvuga ngo rero ntabwo mpamvu kugira ngo mbabone ahubwo hari ikintu byari mbabwira dushaka kuba tunakora ya nshuti yanyu bigendana ariko ntimuzavemo nese animatorise abandi banyeshuri nshaka ko bazamenya ibintu ugiye kubabwira akiri inkuru ya animateri ushaka ko muzagenda mukambira inshuti yanyu bita beta mwe mwigana mukamubwira ko mukunda animatorise giseriye ariko bikaba ari ubwiru nta muntu ushaka azabimenya mpamvu ahora ku cyangwe uceceke nyine kandi icyo mfa ni abana umva nyine icyo mbabwira kugira ngo mbere ko ndi na seri akirembe mbaguriye amata kamukorera umuti natwe kakadada gashyashya manza mwarangiza tubazane inkuru tuzanye inkuru kandi iyo ngo asekora hano reka concept abeta wabaye tuzane inkuru jonazanye nizo nzanye wumva hari aho byahura ariko singabaze simba kumaze gusirimuka ngaho mutera amakuru umva rero be cyane animateri dusoye wabibonaga cyangwa wari wahumirije aha ndabona ko utamfasha ariko ngo habaye umva animateri aravuze ngo yatakaye muri wowe ngo yaguye ese yantakayeho nyine karakwemera ariko beta ntabwo urasirimuka igihe wagereye muri ayo amayi ntabwo dutungura ariko se zanjeri ziri hembo beta yamanike ntabwo ko tuba twanayakeneye nta makuru tuyarye we niba utabishaka reka twe twirira nushaka unamubeshye keneje icyo dushaka ni amafaranga ese na animateri buri kigo mu mitwe animateri animateri Petro ni nawe uzi uriho umuyobozi ariko ntabwo nari nzi ko kiri ingata mu mutwe mani bitekerezo washaka ko turikwiga uruha turya amafaranga Njyewe numva nanifite impita nacyo nese ngo ibyo ni byo muri kumwe ibyo byemere oya ntabyo manjyewe wenda reka twirire amafaranga wowe nta muntu waza beta mani fata ponceri twiriye byakunda gusanzwe yaje abandanye se wagire ko gufungura naje kwiga yesu we umva ndumva banasomye nashaka
hari abandi bafite ibintu tugiye gusanga bande bakera se ariko nabonye bana oya disangiza nta kibazo se dusangira iki Ariko ntabwo biba ari dizana bano bantu bose baba bari gusangira oya barandindira bicara ku meza wenyine oya usangira wenyine ihangane tuzasangira ubutaha ihangane no kuza dusangira oya se waje Oya. ihangane ariko dusangire ntacyo utwara oya basi ndaza kukuzanira agakombe kawe bareba Banta beta. Kazina keza. Waje ryari? maze ibyumweru sinapfa Tourism. urabikunda se ukunda ibintu bya tourism cyane cyane bona fetima muri kumubaza ibibazo ibindi mubimbaze nta kibazo Mwande. wewe nakubwiye ngo bimbaze ntacyo Akareba warobye natwe twarobye. beta bona fetima Simani biriya bintu ubonye ni ibikimana. Njye mbonye wajyana filime. Ahubwo njye ndabona Bruno yateye umutwe si ari ntabwo byari bisanzwe nagasanzwe wa. Ase ni gute umuntu ufite ifunguro ingana kuriya yakora bya. Nanjye birantunguye wala. none se Chento wamenye buriya Bruno igihe nasigaye arimo Namuhonye we na. ntabwo nibanda ku nshuti yacu ariko besi oya oya biriya duha amakuru oya Oya, babirimo babirimo Ukuntu twasangiraga akadushi. Kibe besi. None yageze ariya yes kujya. oya Ahubwo tubwiye. Twabonye muberanye. Uba amasoni yari yabaye. mureke niba dukunda Bruno sha umva Bruno ndamukunda nuko ari umwana w'umugore Nese ibyo bivuze iki ko ari uwamubakiye avuga ko aha mutazi. abana bo mu bakire babishimye Nta n'icyatwaye ni nk'abana rega nk'abana. ntabwo turi kuri refu imwe ntabwo mureba Nese gerageza gerageza Oya. hari ibintu bitajya bijya Nize bitese. Meze neza. Gacha. Cyane. Beta. Bone gutese. Sha nyine yarambye bamubwira mu bwana. Sha arabyanye nyine. Ya sawa nyine nari umugore bagenzi. Wow. immense house Neza nawe. Ko ari umuntu ugushaka se. indesi Animateri. imiterere nshakira iki Simbizi ari hariya. Namushaka. ari yewe Hano hirya. Genda ukahita ukata kuri iriya karase urabona. cyo napfa kumenya hari icyiza tujya nyereka ahandi ntabwo ndanyira ni moteri amateri ntabwo wakwicaye wicaye kandi moteri wari uri mu ishobora yicara oya amateri ntabwo uri gushaka ubwo byo bisigaye uri animateri ariko bisa wakwicaye gutya niyo washakaga okay nese ubwibwira ko rero ntabwo mwifuza ntabwo nyine ihangana ngo ntabwo ariko ntuzonye ibyo ntabwo ari byiza nakwicaye amakuru ntabwo ari ntabwo ari meza buri
nzabwira avuga ko ndi kwihuta yaramfatiye n'undi iki ni umugome kugeza n'aho utwara n'umutima w'umuntu biki ntabwo umutima ndawutwara se utwara gusa ni ukuri nakubeshye nta n'uwikigira warawitwariye none mbese ko mbona ukiri yemerere bita ni ukuri reka mugeze ukuri ndagukunda cyane urakoze ahubwo reka mbegere ugeze beta uretse kuko mbana ndagiye ndi kwihuta ase wansubije bazi beta beta oya no oya ndatashye bye beta wambabariye oya Bruno beta mbabariye oya no ntabwo byakunda no oya Bruno nyumva ntabwo byakunda iki se oya iki ushaka iki wambabariye kumva ukamyisa nk'uko wakoze icyo urusengero ziki wambabariye oya Bruno ndagukunda basi